Icyo sekuru yasize avuze. Ubuzima buragora, bugira amananiza cyane iyo utitaye ku byawe, kuko ari ntawe ugufasha. Ugerageza gukora kugira ngo ubuzima buguhire. Ntacyo ubona utarushye, mwana wanjye, keretse iyo ayo mahirwe yizanye. Ibigeragezo ntibibura, mwana wanjye, niwihangana uzanesha. Lucky, wigira ubwoba ngo ni uko ubu ubuzima butoroshye. Lucky, gira ukwihangana, ibitakureba ubyihorere. Lucky, wigira ubwoba ngo ni uko ubu ubuzima butoroshye. Lucky, gira ukwihangana, ibitakureba ubyihorere. Dore wavukiye mu isi miruho, nanjye ngukomeraho kugira ngo nawe utararikira iby'iyi si. Uzagira abakunzi ariko ntuzabura abanzi, muri ubu buzima niko bigenda. Uzaharanira amahoro, mwana wanjye, ube intangarugero mu b'iyi si. Yego ngo ntibanyurwa, mwana wanjye, nuba intwari uzanesha. Lucky, mwana wanjye, tega amatwi inama za so, wikwita ku byo ubona ye bibaho mu buzima. Njye nkuraza urukundo ruzakubere nk'umurinzi, ndakuraza ishuri rizakubera isoko y'ubumenyi n'ubwenge buzagufasha kugenga imigendere y'ubuzima bwawe. Nahise ni nta munoza. Uzasoma ibitabo, wumve radiyo, urebe televiziyo na interineti, uziga mu mashuri kaminuza, uzaba intiti ugenda amahanga, uzatsinda, uzakira mu gihe ukora uzagishyiraho umwete, uzamenya, uzubakwa n'ugendera mu nzira ya gikristo, uzabona amahoro, ugira amahirwe. Ni nk'umurage nanjye nkugabiye, umutima ugwa neza kubaha buri wese, bibe nk'akabando ku rugendo rw'ubu buzima. Nza kuba hafi nyiriho, mwana wanjye, kugira ngo utayobagurika mu by'iyi si. Nzakubwira n'ibindi utazi, mwana wanjye, ni ukuri uzaba umugabo. Lucky, wigira ubwoba ngo ni uko ubu ubuzima butoroshye. Lucky, gira ukwihangana, ibitakureba ubyihorere. Lucky, wigira ubwoba ngo ni uko ubu ubuzima butoroshye.